Amahora, amahoro amahoro kuri mwese nshuti za waka, waka podcast ndabaramukije cyane nizera ko mukomeje kuryoherwa n'impera z'uyuumwaka wa bibiri na makumyabiri na gatatu e, nkabifuriza kandi kuzatangira umwaka utaha mu mahoro ibyifuzo byanyu byose mubigeraho e, muri iki kiganiro tugiye kuganira ku bitero bya ukreine ukreine yabashije gusenya ubwato bw'abarusiya bwari mu nkengero za kirimeya E, tuganire no ku byabo bakomeje kwihagararaho ku mirongo yose y'urugamba urabona ko abanya bagifite agategeko kurwana e, biravugwa ko babashije no guhanura n'indege z'abarusiya nk'uko Zelensky abitangaza tugiye kubiganiraho tunarebe n'iki bivuze n'iki bisobanuye hakaba ninyongera ya ya 16 finally <laughs> finally zirahageze f 16 ziraje E, biravugwa ko mu minsi mikeya ziri butangire kugera ahangaha muri ukraine ese bizagenda bite icyo bita electronic warfare abarusiya bamaze guteza imbere kizakundira izi ndege nk'uko twabivuza kuri, kuri podcast reka tubiganireho twumve n'ibitekerezo byanyu muri comment birakenewe e, kugira ngo dukomeze twuzuzanye muri iki kiganiro cyangwa se muri iyi podcast nanabibutse ko muri iyi podcast turi kumwe na kdb kdb badufitiye ibinyobwa byiza cyane badufitiye whiski nziza cyane bakatugirira gin nziza cyane bakatugirira vodka nziza cyane ibi byose bikaba mu macupa wakwishimira gutereka imbere yawe e, bakatugirira kandi icupa rya litiro eshatu rya red wine bakatugirira icupa rya ritiro eshatu rya white wine numva ko ni igihe cyo kuva kuri bwa buyoga bw'amafuti bamaze iminsi batwereka hirya no hino tugahesha agaciro amafaranga yacu twinywera ibinyobwa bya kdb kdb rero ushatse kuyirangura wahamagara kuri zeru karindwi umunani umunani makumyabiri mirongo itanu mirongo inani n'umunani ndasubiramo zeru karindwi umunani umunani makumyabiri mirongo itanu mirongo inani n'umunani ubundi ubuzima bukaryoha yesi abanyayukurane rero nk'uko twatangiye tubiganira muri iki kiganiro babashije kugaba ibitero nk'uko nakomeje kubibabwira mbabwira ko igihe cyose abarusiya batarigarurira inkombe zose z'inyanja y'umukara baracyafite ibibazo kubera ko abanyaukurene bazakomeza gukoresha izi drone bagenda bakora bakaziteza imbere akazi zikomeye uko igihe gihita bagenda babona izirushijeho gukomera rero e, bazakomeza gutesha umutwe abarusiya muri iyi nyanja y'umukara e, niyo mpamvu ngiye mbabwira ko iyi ntambara igomba kurangira vladimir putin afashe inkombe zose z'inyanja y'umukara kuko nkuko twabivuze n'ubundi Odessa ugiye mu mateka Odessa ni umugi wa mateka wa Barusiya aha ni ahantu hicuwe Barusiya benshi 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 cyane ku buryo eh, no mugihe cyo kuhubaka hubatswe n'abaherwe b'abarusiya benshi cyane rero ku buryo uyu mugi numva ko bizarangira n'ubundi ugiye mu maboko y'abarusiya ariko hakiyongeraho n'icyo kintu cyo kuba abarusiya bakeneye umutekano muri iyi nyanja y'umukara amato yabo agatekana kuberako nk'uko e, byemerwa n'abarusiya aba, aba Ukraine babashije gusenya ubwato busanzwe bwikorera ibikoresho bibuvana mu burusiya bibuzanangaha muri Crimea ibyo Ibjorelo... rero akaba ari ibintu zelenski yigambye cyane avuga ko Ukraine izatsinda kandi ko Ukraine ikomeje gukubita ahababaza uburusiya ibyo bikiyongera ku ndege zabashije guhanurwa muri zaporiia no muri Kerson, bavuga ko hahanuwe indege ariko birashoboka ko izi ndege zishobora kuba zarahanuwe kubera ko Ukraine nubwo nta bikoresho byinshi bafite nubwo nta ngabo nyinshi bafite zishobora kuba zatobora imirongo y'abarusiya harimo ikibazo cyo kuba bafite intwaro zikomeye bahabwa n'abanyaburayi intwaro zikomeye bagiyebahabwa na, na e, neto e, umurumva range bahabwa bahawe netohae ba, ba, bongerezbita za binavugwa ko a ai zkoehee hakaba iyi iyipatiot sstem yabanyamerika ne ntaramenya niba ikiri muri ukrene hakaba ibintu byinshi cyane bishobora kuba byafasha abanyayikurene kuba bakora akantu ariko na akantu kadafite icyo kavuze ku mirongo e, y'urugamba nahoze ndeba muri telegaramu zitanga report biri kubera ku rugamba ubona ko e, haba muri avdifka hari uduce abanya Ukraine bakomeza kugaba ibitero no kwihagararaho ariko mu tundi duce ukabona ko ingabo z'abarusiya e, zirimo kugenda zibasatira ku buryo e, ikibazo e, cyayo mu minsi mikeya kizaba kirangiye ikindi e, kandi ukaba wavuga kuri, kuri kupianski aho ubuyobozi bukuru bw'ingabo za Ukraine bakomeje kuganira kureba niba ese ni ngombwa ko turinda uyu e, e, mugi cyangwa se tuwuvemo twigendere nicyo kintu barimo kuganiraho re barimo baareba uburyo bawuvamo bakawusigira abarusiya ibyo byose ni ibintu twagiye tuganira muri podcast zashize tuvugao nubwo twaganiriye kuri Odessa igomba kuza mumaboko hari n'umugi wa kari mbona ko ukiri mu mibare y'abarusiya kandi ko bazatuza baza, ruko uyu mugi nawo E, bawigaruriye ibyo rero ni ibintu zelenski niyo ntambara ya zelenski na abanyamerika bamufasha bose ba bashaka kantu akantu nkakangaka kagaragaza ko ukreine yakoze akantu Ukraine yakoze akantu ya ibinyamakuru bikandika yasenye ibirindiro by'abarusiya muri Crimea yasenye ubwato e, yahanuye yahanuye ya indege ukraine ishobora gutsinda intambara ubwo bagahera aho ngaho bavuga ko yuko rero ushobora gutsinda intambara bagatangira poropaganda zabo ariko mu bigaragara nk'uko na za ruje niyo nk'uko na zereski nyuma yaho yaje kubyemera akemera ko iyi mijyi kuyigarurira ntibishoboka twahoze tubona cyangwa se namwe mwagenda mukabireba kuri yutube mukandikamo mariyoporo tudeyi ni ikintu kigaragaza gahunda ya vladimir putin muri ibi bice abarusiya bafashe cyangwa ba, ba, se n'ubutumwa ashaka guhereza abamurwanya bose cyangwa se abanyaburayi bose bafasha Ukraine urebye uburyo Mariupol yari yarasengwe yarashyizwe hasi ukareba uburyo uyu munsi irimo abakozi ibihumbi makumyabiri byaturutse mu, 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 mu bice byose by'uburusiya baje kubaka Mariupol ubu ni urimo gusa neza barimo ugenda bavugurura kandi nk'uko aba bahagarariye bibikorwa biri kubera muri mariopolo babitangaza avuga ko mission yabo ni ukugira vuba ku buryo e, mariopolo yose iba imaze kuzura abaturage bagasubizwa e, mu mazu yabo ibyo rero ni ibintu byerekana ko vladimir putin atazigera asubira inyuma niyo statement arimo guhereza abanyaburayi ngo izi teritori zose bafashe bagomba kongera bakazubaka ngo n'abanyaburayi bumve ko iyo investment abarusiya bashyizemo batazigera basubira rero ni ibintu zelensik atarakira neza mu mutwe we ariko abantu benshi bakomeje kumusaba ko yashakisha inzira zo gusohoka e, muri iki kibazo musaba kuba yashakisha icyo e, bita out kuko ibigaragara e, mobilizasio barimo gukora yo kongera abasore mu gisirikare kongeramo abantu benshi mu gisirikare ntabwo biri gukunda kubera abaturage benshi Ukraine barahunze abatarahunze bari barashyizwe mu gisirikare abandi nuvuga ngo bahora baryamye munsi y'uburiri nta y'insoka kubera ku e, ngufu uf tubona ubudage burimo gusaba impunzi z'abanyaukrene zifite imyaka yo ku kubazajya kurugamba kusahangaha kubaza muri ukrene ibyo ngibyo nabyo ibintu wakwibazaho muri ymategeko muzamahanga arinda impunzi arinda gute ukabyibazaho ukavuga uti bantu bitakarije bari baridezesipere cyane kuba urengano ku mategeko yo kuri yo kurinda impunzi ugatangira gusaba impunzi gusubira iwazo kujya kurugamba kandi ari cyo kintu zahunze na ubizi neza ni kigaragaza ko nibanyaburayi e, barabona ko muri ukraine ukrene ntamaboko bazahabona kubera ko intambara yabamazeho e, abasirikare so niugukomeza tukajya tubirebera hamwe tukareba uko bimeze gusa nk'uko nabibabwiye iherezo ry'iyi ntambara rizasobanura ibintu byinshi cyane rizasobanura ibintu byinshi cyane rizasobanura imbaraga z'abanyamerika rizasobanura imbaraga za neto rizasobanura uburinzi bwa neto ese burizewe cyangwa ntibwizewe ni ibintu byinshi bizava muri muri iyi ntambara ariko hari na byinshi twamaze kubona iyo ubona ibihugu byari bikomeye ku isi bifite intwaro kirimbuzi bifite amasezerano yatumaga bibasha kubana ayo masezerano yose bakagenda bayasohokamo kubera ko batarimo kumvikana ku kibazo cya ukreine ni ibintu bikwereka ko iyi ntambara ya ukreine nirangira isi zabifite ibindi bibazo byinshi cyane kubera ko amasezerano yose yatumaga isi itekana yose bayavuyemo amasezerano yo gusuzuma yo gutestinga intwaro kirimbuzi ayo ngayo bayavuyemo amasezerano bari bafitanye amasezerano yuko e, batemerewe kuba bakubaka ibigo bya gisirikare ku mipaka y'abandi ibyo byose bagiye babisohokamo ni ukuvuga ngo iyi ntambara izarangira isi yinjira mu bindi bibazo bizaba bikomeye cyane ku buryo navuga ko abashinzwe ububanyi n'amahanga bazaba bafite akazi gakomeye cyane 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 ariko rero nanone ukaba wakwibaza uti nyuma y'ibi bitero E, by'abanya Ukraine nyuma y'ibitero by'abanya Ukraine vuladimir putin arakora iki aremera ko amato ye akomeza kubuzwa umutekano muri inyanja y'umukara cyangwa se aradeprowinga imbaraga zose zishoboka kugira ngo yigarurire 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 wodesa n'inkombe n'inkombe zose z'inyanja y'umukara ngembo na ryo ari cyo kintu cyatuma abarusiya batekana muri iyi nyanja y'umukara ikindi ni uko wamenya ko f efusigisitini twahoraga tuvuga ko ntago zizaza ngo barababeshye ushize nakoze n'ikiganiro avuga ati zelenski aheruka ayicaramo ariko niba zigeze he ntawamenya E, biravuga ko rero iminsi barirwa ku ntoki ngo izi f 16 zitangire kugera muri zitangire kugera muri ukrene zizaza urusorongo hazaza nkeya zigende ziza ariko ukibaza uti he ko atari ikintu waparika mwibanga ni ikintu ngewe ntegereje kureba n'amatsiko menshi ubushize narakibabwiye babira ko abarusiya bamaze guteza imbere icyo bita electronic warfare bamaze guteza imbere bamaze guteza imbere izi nuza system zabo z'ubwirinzi bwo mu kirere ku buryo Ukraine abarusiya bayifite gutya rero kwibaza ngo f16 zizaparika he tutarajya kwibaza wenda ngo abapilote bararangije bagize gute bagize gute bagize gute wenda bashobora no kubaha n'abapilote mu ibanga wenda bo muri ibyo bihugu bizatangiza ndege ntawamenya ariko ikintu cya mbere wibaza uti zizaparika he ngenda nshaka kumenya umunsi wa mbere f sigisini zizagera muri ukurene nkamenya umunsi wa kabiri umunsi wa gatatu nkareba ngo zizahamara iminsi ingahe ese zizabasha kurenga umutararo zizabasha gukora operasiyo ibi rero ni ibintu nge mbona ko abanyaburayi bari gukora kugira ngo ejo nibatangira kujya mu mishyikirano bazavuge bati twabahaye byose murabizi n'ubu ngubu e, mu biganiro twakoze ubushize ubwo Zelensky yajya gahanza akavuga ati kwigarurira biriya bice ntago bigishoboka e, kubera nubahari, abama, zekuba, abarusia, ko abantu bahari yabamaze kuba abarusiya avuga ko bitagishoboka kubera n'ubushobozi bafite butabibemerera abanyamerika bo bavugaga ko Ukraine yahawe byose bakabara amabiliyoni bayihaye bakavuga ati yahawe byose ariko wayibaza uti fsixtin eee mu kirere ntacyo mwayihaye bakabura icyo bavuga so ubu ngubu rero fsixtin ziraje zaabeshatu zaabennye zaabeshanu icyo bapfa ni uko zaje icyo bapfa ni uko zaje zahageze ubu rero igihe nikigera zirenze ikibazo bambwira ati ntakintu tutaguhaye twaguha na fsixtin tuguhereza ibikini ibikini n'ibiki ariko namwe nimwibaze umuhaye f fsixtin ibifaru byarashize numva ukuntu ibintu bisekeje murabyumva ariko ni uvuga ngo ibitero iyo bita kontorofansive y'abanyayikorene yagombaga gutangira igatangirira mu kirere igatangirira ku butaka igatangirira no mu mazi baragiye babahereza izi leopadi nk'uko twabibonye hagiye hazamo n'izishaje twarabibonye abanyayikorene babyinubira cyane Eh, babyohereza n'amabrotere y'abanyamerika ibifaru byinshi cyane izingizi z'abafaransa zaba uko kuntu zitwa nazo ni n'ishare nziza cyane babyohereza ku bwinshi abarusiya abanya, abanya, baragenda barabitwika barabitwika ibindi barabifata birashize uyu munsi wohereje f 16 mu by'ukuri mu gihe umurusiya bifaru byinshi afite byo guhangana na byo ku butaka nta hantu wavuga ngo harangiye kuhagera fokasi nshyireho ijana icyarimwe cyangwa magana abiri dukubite umurusiya dutobore tugende tugere ku nyanja y'umukara ubwo bushobozi bwararangiye none ubahaye indege iyo mikino ni niyiha ubundi wayatubwizanya ukuri iyo mikino ni iyihe ni ukuvuga ngo abana bawe wifuriza gutsinda intambara nk'umuntu uhora mu ntambara murabizi amerika ntishobora kubaho itari mu ntambara n'ubu izirimo nyinshi utabara umenyereye intambara ni kubera iki ushuka abana witwa ko ukunda urimo kurwanira Ni nk'uko umuntu yakuze iri ku kuboko kw'iburyo uri kurwana abona bari kugukubita bari kugukubita baguciye ukuboko kw'ibumoso agahita azitura kwaka undi yari yafashe nta kintu kuri bu kumarira rugero natanga sinzi niba rwumvikana ariko ni urugero nundi wumva ruri mu murongo neza ni ukuvuga ngo tubona ko abanyamerika n'abanyaburayi imikino barimo si iyo gutsinda abarusiya si iyo gutsinda abarusiya ntabwo ari kuriya ya batsinda intambara kuko njye ndahamya ko iyo abanyamerika babifata nk'ibyabo abanyabureyi bakabifata nk'ibyabo iyi kontorofansive igatangira mu buryo yagombaga gutangiramo ndahamya ko uburusiya bitari kubworohera atari ugufata ibifaru byose abanyayikorere babise babikora uko babyishakira babyanyanyagiza ku mirongo yose y'urugamba ibirometero hafi mirongo cyenda ibibirometero hafi ibihumbi mirongo cyenda hehe ubundi abarusiya barabitwika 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 uyu munsi ubahaye indege ziraza gukora iki ziraza gukora iki abasirikari barashize mu by'ukuri ni ibintu bimeze nko gushaka guhora ni gutanga abagabo ni gutanga abagabo byandikwe ko f16 zaje zahageze stom shad zaje zahageze ariko ikigaragara kuva n'inkunga zarahagaze n'abanyaburayi muri abiziki zabo zahagaze ubarimo gushakisha uburyo babonera ukrane biliyoni 2 ariko zigatangwa nk'inguzanyo ibyo byose niibintu bikwereka ko ubugambanyi ku muturage wa Ukraine buracyakomeje buracyakomeje ariko icyo navuga ni uko izi fsixtin n'izize zihagere turebe icyo bazapropoza nyuma yazo gusa igihari nuko bose barashaka ko barashaka ko intambara yarangira ariko noneho kubera ko nta muntu ushaka kwitirirwa amakosa niyo mpamvu zelenski bamuhaye na f fsixtin zidafite icyo zije guhindura ariko ejo bazamubwire bati ntacyo tutaguhaye ntacyo tutaguhaye urebye niyo mikino irimo ubungubu amahoro kuri mwese rero iyi ni wakawaka podikasi inababwira ko ari gutyo bihagaze ibitero by'abanyayukurene byo bya hato na hato ntibishobora gupfa kurangira igihe cyose intambara itararangira kubera ko bafite misire zirasa kure bafite aya mato y'amadorone bafite ubushobozi bwo kuba barasa ahantu no mu burusiya yewe ariko nta bushobozi bafite bwo gutsinda intambara iyi poropaganda ya zelenski yo gukora akantu kari buvuge icyumweru kimwe ariko ku mirongo y'urugamba abasirikare be bari kuhashirira tugomba kujya tuyibona kare tukayidemasika hakiri kare ubu ni ukuvuga ngo kuba bayidena agiye kujya mu bintu byo kwiyamamaza ni iki zerensi ko agomba kugira akantu k'agakeregekwa mukorera yarashe ubwato nubwo ni ubwato butari bunini bihambaye ariko yabikoze igikurikiraho rero ni iki nicyo tugiye gukomeza gutegereza turebe amahoro kuri mwese Amahoro amahoro kuri mwese nshuti za wakawaka podukasi ndabaramukije cyane nizera ko mukomeje kunogerwa n'impera z'uyu mwaka uyu munsi ndagira ngo twibaze akabazo kabaza ngo ese kiriziya iracyari imwe ese ukwemera kuracyari kumwe ese gatisimu iracyari imwe ni nyuma rero y’ibimaze iminsi bivugwa muri kiriziya gaturika E, cyangwa se bimaze iminsi bibera muri kiliziya gaturika tumaze kubona amareagsiyo ya, ya kiliziya z'ahandi muri afurika n'ahandi ku isi byatumye nibaza ikibazo kivuga kiti ese kiliziya koko iracyari imwe ukwemera ko kuracyari kumwe ibyo ibyo nshakako tuganiraho muri podcast iyiariko tunarebereye hamwe ahantu ukukwemera kurimo kutujyana ese ejo ukukwemera guhari niko kuzaba guhari ibyo nshaka ko nifuza ko twaganira muri iyi podcast mu kapananamwe ibitekerezo byanyu tukagerageza kubakana ikiganiro bamuziko tuba turi kumwe na kdb kdb badufitiye ibinyobwa byiza cyane badufitiye wisiki nziza cyane bakatugirira dry jini nziza cyane bakatugirira vodka nziza cyane ibi byose bikaba biri mu macupa wakwishimira gutereka imbere yawe e, bakatugirira kandi icupa rya litiro eshatu rya red wine bakatugirira icupa rya litiro eshatu rya white wine nge numva ko ni gihe cyo kuva kuri bwa buyoga bw'amafuti bamaze iminsi batwereka hirya no hino tugahesha agaciro amafaranga yacu twinywera ibinyobwa bya kdb kdb rero ushatse kuyirangura wahamagara kuri 0 mirongo itanu mirongo inani n'umunani ndasubiramo zeru karindwi umunani umunani makumyabiri mirongo itanu mirongo inani n'umunani ubundi ubuzima bukaryoha yesi rero nk'uko twabivuze mu kiganiro cy'ubushize nyuma y'uko papa atangaje y'uko Kiliziya gatulika igiye gutangira kujya iha umugisha aba bana bahuje ibitsina icyo kintu cyaba nk'ikintu gitunguranye kuri benshi mu bakirisitu ba Kiliziya gatulika cyane cyane hano ku mugabane wa w'afurika ariko ngewe akaba ari ikintu nabonaga ko kirimo kuza ni ikintu urabona ko kiri mu nzira kiri kuza kubera ko urebye uburyo uyu mupapa yatowemo ukareba uburyo uwo yasimbuye yavuyeho mu buryo buri premature agakurikiraho uyu nguyu waje ava muri Argentine nk'igihugu cyari kimaze kwemera ubutinganyi mu rwego rw'igihugu mu rwego rw'amategeko akaza ari we papa uje kuyobora Kiliziya gatulika byari bifite byinshi bisobanuye ku muntu ugerageza kureba kure ikindi kandi ni uko ugerageje kureba amaspeci y'uyu mupapa kuva yageraho ibyo yagiye avuga cyane cyane ku batinganyi wumva ko n'umuntu wari uri hafi cyane y’abatinganyi kandi yiteguye kuba yabakira muri Kiliziya gatulika ibi rero ni ibintu kuri ngewe bitigeze bintungura kubera ko ndabizi Kiliziya gatulika kuva na kera twarabiganire mu kiganiro cy'ubushize Kiliziya gatulika ni idini ryiyapudetinga rijyana n'igihe igihe icyo gihindutse nabo barahindura niko bameze catorike niko imeze ibi rero bikaba ari ibintu twari tumenyereye kubona ko kiriziya ibintu byose babikorera mu murongo umwe bakabikorera hamwe ku mabwiriza ya vatika ni ku mabwiriza ya papa tukavuga tuti ni kiriziya imwe yukwemera kwemera kumwe kubera ko buriya muri kiriziya isomo rya mbere basomye muri kiliziya y'i rubavu ni ryo basomye i rusizi niryo basomye i roma ni ryo basomye muri amerika n’ivanjiri byose biba ari bimwe ku isi nta muntu uva mu rugo ngo yihimbire ikigwa ngo aze agishyire imbere y'abakirisitu muri katorike isomo riba ari rimwe ku isi abantu biga bimwe ku isi ko ngende ibuka yo tukiri abana iyo twajyaga gusenga mu misa kugira ngo umubyeyi yemere ko twagiye mu misa yatubazaga isomo rya mbere niiryande rya kabiri ni niiryande ivanjiriyavugagiki ni akenshi reonatwe twaragendaga twamara kumva ivanjiri twetadusohoka mu rusengero tukigira e, mu bindi kuba ko kuba twari tuz ivanjiri mukecuru ya ruka cyangwa se iyande kuberako katolike nyine yari imwe ikora bimwe isenga kimwe yiga bimwe ku munsi kw isi yose ubwo rero nkaba narintegereje kureba reyakishoni ya Kiliziya mu bindi bice by'isi cyane cyane ibice bitarakira uyu muco w’ubutinganyi ibihugu bitarakira uyu muco w’ubutinganyi ndeba ukuntu Kiliziya zaho ziri bubyitwaremo kuko muri Kiliziya murabizi papa afatwa nk'ambasaderi w'imana hano ku isi ni ukuvuga ngo muri Kiliziya bemera ko papa ahagarariye imana hano ku isi bivuga ngo biriya yavuze ni ubutumwa bwavuye ku mana diregite buza ku bakirisitu bakiriziyaga turika niko bakagombye kubifata nkurikije uburyo n'umwanya bya papa kuva na kera kandi ni ukuvuga ngo papa yavugiraga imana ku isi papa ashobora guhamagaza intambara ntagatifu abakirisitu bose bakagenda bakajya so binavuga ngo uniba yavuze ngo abatinganyi ni abana b'imana Imana irabakunda, nta mpamvu yo kutabaha umugisha nta n'impamvu yo kubaca mu muryango. mu magambo ya papa nuko yabyivugiye nkaba numva ko Kiliziya yose yagombye guhita yakira ayo magambo nkuko papa yayavuze kubera ko nta amagambo mu by'ukuri kujyanye n'imyizere y'abakatolike nta amagambo avuye ku mmana diregite adaciye mu ibusamo rero reyakishoni y'amakiriziya ahandi niyo yazanye ikintu cyo gutuma nibaza ikibazo kivuga kiti ese kiriziya iracyari imwe ese ukwizera kwabo kuracyari kumwe kubera ko kiriziya cyane cyane hano muri afurika bagiye bitandukanya n'ibyo papa yatangaje bavuga ko bo batiteguye guhumugisha umugisha aba bana bahuje ibitsina ibyo rero ni ibintu e, numva ko kiriziya muri afurika ishobora gutangira isaza imigeri ariko ubwo niryo tegeko rya kiriziya ryasohotse ukuzareba tukavuga tuti reka dutegereze turebe ko kiriziya yirom izaja ikora ibyayo na kiriziya z'ahandi zigakora ibyazo so. ibyazoicyoghreo nawo kiliziya izaba ikiri imwe na nkwizera kwabo kuzaba ari kumwe kubera ko abakristu basengera ngaha muri iyi kiliziya muri afurika nababayobora hangaha muri afurika ndavuga abasenyeri n'abapadiri na, na. baravuga yuko muri bibiliya handitse ko umugabo n'umugore aribo bazabana Ka kandi ko bazororoka bakuzura isi nibyo biri ni muri bibiliya n'ibyo bintu imana yaremye ibindi rero bumva ko ari ukuvangavanga no kuzanamo indi mico itemewe na bibiriya ikindi kandi wamenya uko iki cyaha cy’ubutinganyi reka nk'iti icyaha cy’ubutinganyi, ni icyaha nk'uko bibiriya ikigaragaza ni icyaha kibi cyane kinukira imana cyane dufatiye nk'urugero ku mujyi wa sodomo na gomora murabiza impamvu bibiliya ivuga impamvu muji wa sodoma na gomora watwitswe imana ikawurimburana n'aba urimo na bose ni ko muri uyu muji hari hamaze kuzamukamo icyaha cy'ubutinganyi murabyibuka mu nkuru y'aho ngaho isodomo bivugwa ko haje abamarayika abantu bisodoma bakabona abagabo beza bakabafata bakabasambanya kugeza n'ubwo wari wabacumbi cyangwa ugaterekambaho umukobwa wanjye bakamwanga bakavuga ati twe turashaka aba bagabo bakabasambanya icyo kikaba cyaratumye imana igira umujinya igatwika sodomo na gomora uko niko ivuga ariko muri siyanse ni ibindi wenda siyo topiki turiho ariko nagirango wenda nako nk'ababwire muri siyanse aha hantu habaye ibiza bijyanye n'ibirunga byaharukiye n'ibiki tuzabigarukaho turimo kuvuga kuri ibi bintu ariko wenda banajya no kuri kuri ba mwanafunzi na ba munana babivuzeho cyane gusa icyo ndi kuvuga bibiriya ivuga ni uko aha hantu aha hantu imana yaharimbuye kubera icyaha cy’ubutinganyi uyu munsi rero ukibaza ni gute kiriziya yaba igiye kwakira abatinganyi muri kiliziya twarabibonye mu kiganiro twaganiriye ubushize twaganiriye kuri Vatikani twaganiriye kuri angilikani yavutse mu irari ry'umwami w'ubwongereza tuganira ku bigenda bihinduka muri kiliziya bijyanye n'uburyo n'isi igenda ihindukamo kubera ko nawe kiliziya igenda yiyapudetinga igenda ihinduka bivuze ngo ukwemera dufite uyu munsi bijyanye n'ubumenyi buzaba buhari ejo nuko kwemera kuzaba kwarahindutse n'ubwo amadini hano yakomeza agashyiramo imbaraga agakomeza gusenga agendeye ku byanditse muri Bibiliya ariko isi ikuhinduka n'abantu bazahinduka no kwemera kuzahinduka ndabaha nk'urugero ufashe nk'umuntu nka bomare ugafata umuntu nka maradona ni abantu bakoze ibintu bikomeye kuri iyi si ni abantu amateka yabo agenda ahererekanwa ibisekuru ku bindi ku buryo wavuga ngo mu igihumbi iri imbere bomare ntabwo azaba ari nk'umuntu usanzwe ntabwo manadona azaba ari nk'umuntu usanzwe bizaba bimeze nk'idini bizaba bimeze nk'idini afite n'abantu bamusenga kubera ko ibi byose biratuma ukwizera kw'abantu kugenda kuba guke kuba guke kubera ko niba wizeraga idini ugendeye kuri Bibiliya nk'igitabo gitagata wizera ko papa ahagarariye imana ku isi bakwigishije impamvu imana yari imbuye sodomo na gomora bakwigishije impamvu ahangaha bitaga ibaburoni bahitaga umujyi w'icyaha ibyo byose byari bijyanye n'ibintu by’ubutinganyi uyu munsi rero kuba bitangiye guterurwa bikinjizwa mu myizerere bikinjizwa mu matorero abantu bakaba batangiye kujya gusezeranywa ni ikintu gikomeye cyane ku myizerere y'uyu munsi ndabaha urundi rugero ndabaha urundi rugero impamvu nshya ndimo kuvuga ko ukwizera kuzagenda guhinduka wenda turebe nko muri bibiliya muri bibiliya harimo isi hakabamo ijuru tutazi aho riri hakabamo inyenyeri hakabamo ukwezi hakabamo hakabamo harimo isi ijuru inyenyeri ukwezi n'izuba mu by'ukuri ibyo ni byo bintu biri mu magambo yo muri bibiriya na Yesu naza gutwara itorero ryiwe nagaruka hano ku isi azaza hano ku isi niko bibiriya ivuga tuzamubona mu kirere hano ku isi none wumva abaze akabazo ko uyu munsi ikoranabuhanga ririmo kutujyana kuri marise umunsi yesu yaje ntibazaza koko akaza asanga twaragiye kuri marise cyangwa se bamwe muri twe baragiye kuri marise imperuka nabo izabageraho kuko muri bibure nta hantu marise yanditse kuko bandika bibure ntago bari bazi marise ibyo byose bituma njyaho ngendanakiraho dawuti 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 ndebe y'iroge nkaba navuga ngo twagiye mu madini atari ayacu ni na wo mwanzuro w'iki kiganiro ndimo kugisoza twagiye mu madini atari ayacu tujya mu kwemera kutari ukwacu duta ibyacu twigishwa ko ibyacu ndetse ari ibya shitani ubu natwe ubwacu turi ko ibyacu nyine ari ibya shitani so rero uyu munsi ni mukenyere mushikame ugiye iburyo asazi azirya mbisi azirya mbisi ayo madini murimo nsa yacu ni ayabo bafite guhindura ibyo bashaka bafite kwa pudetinga amadini yabo uko bashaka njye nshaka ko rimwe tuzumva ko turi mu bujurajizi bwo gukurikira proje z'abandi ibintu twapangiwe tukabimira bungure noneho ni ikintu kibabaje iyo utangiye gusobanurira umuntu ibyo bintu ahita avuga ati yawe ntabwo wemera imana gute se senge ntemere imana ntabwo nemera imisengere twigishijwe sinemera imico n'amazina n'ibiki byose twazaniwe nge nemera imana yahanze abanyarwanda kuko ibyo bindi birimo ibibazo byinshi cyane kuko kiliziya ni Vatikani hano ba musenyere n'ibanga gukora ibyo vatikani basaba kabgati ati duhe imari zacu mu ute ibyo ni ibibazo byinshi biri muri ibyo bintu tuzagenda tureba mu gihe kiri imbere n'uburyo abantu babyitwaramo nicyo kintu nge navuga gusa gusange nkaba navuga ko turi mu bihe biruhije ya ndirimbo ngo paul yavuze turi mu bihe bikomeye aho twabonaga ibintu biri kure yacu tukabisoma mu bitabo uyu munsi noneho byageze mu miryango yacu byageze mu nshuti zacu ni ibintu n'uyu munsi ubigoye cyane kwitandukanya nabyo ikindi kandi nakongeraho ni uko aba batinganyi ni bo bafite isi mu maboko yabo gutya imishinga myinshi ikomeye ni iy'aba batinganyi ni ukuvuga ngo ntushobora kwiteza ibibazo na bo ibihugu byose bikomeye bikize bibariho bafite imbaraga zikomeye urebye poromosho bakora uburyo twandika mu makayi ugasanga inyuma hariho idarapo ryabo twambara imipira yabo tutabizi mbese ni abantu bafite isi mu biganza byabo niko navuga kubigobotora ni ikintu kitoroshye kubigobotora n'aya madini yabo baduhaye ntibizakunda ariko iyo tuza kuba tukiri mu idini yacu gakondo n’imigenzo yayo byari kuba bigoranye kuza uyu munsi uzanye imigenzo yawe ukaza kuyitwinjizamo ahangaha ariko katorike ni iy'abaromani i'm sorikatorike ni iy'abaromani icyicaro cyayo kiri vatikani ibyo izashaka guhindura mugomba gukurikira cyangwa mugahumuka mugahumuka mukabivamo mukabivamo tugatangira gushakisha ahubwo uruganza undi ububasha budasanzwe yari afite yabukuye yasenga agati abakurambere bacu basengaga bati ese koko ryangombwe n'ishitanise ese koko nyabingi nyabiginnishitanise ibyo bintu byose tugatangira kubishakisha tugashakisha n'ukuri kwabyo kuko njyewe ubabwira uyu munsi sinzi ngo ryangombwe simuziho byinshi nyabingi simuziho byinshi ariko nifuza kubamenyaho byinshi kumenya uburyo abakurambere bacu bahuraga n'imana uburyo basabaga uburumbuke uburyo basabaga ko imvura igwa uburyo basaba kandi bikabaho ibyo ni byo bintu dukeneye niyo mpamvu uyu munsi nta mukatolike nshaka kumva yinubira ibyo papa yavuze papa ahagarariye imana ku isi hano ibyo avuze n'imana ibi bivuze bijyanye n'uko mwemera swati mutubwire ko mutemera ibyo imana yavuze swati mutubwire ko mwavumbuye abakatolike noneho muri mesaje ni mwumvire muri mesaje mwabavumbuye mbwire muri mesaje niba mwabavumbuye mbivuze gukomeza kunogerwa n'impera z'uyu mwaka no kuzatangira utaha mu mahoro iyi ni wakawaka podikasti amahoro kuri mwese nshuti za wakawaka podcast ndabifuriza gukomeza kuryoherwa na noheli nkabifuriza n'umwaka mushya muhire uyu munsi rero tugiye kuganira ku byo twaganiriye cyane muri podcast zabanje tuvuga kuri iyi ntambara ya putin n'uburyo igiye guhindura uburyo isi yariisanzwe iyobowemo e, twavugaga ko insinzi ya putin muri Ukraine ishoboa kuzakurura e, isi ibyo rero twarabivugaga abantu benshi ntibabyemere bakaugaati mikoyomye shoboka izakomeza ngo ni icyuma ariko uyu munsi ibintu tugiye kuganira bimaze kugaragara cyane cyane muri ibi by'umweru bishize by'ubwabyo bivuga ikintu kinini cyane kuri iyi ntambara ya putin ubu ngubu urugero nabaha muri introduction y'ikiganiro wenda twavuga nko kuri ibi bijyanye n'inyanja itukura ahangaha mu nyanja itukura murabizi ko nta mato apfa kuhanyura hanga abahutizi rero bavuze yuko ubwato bwa vladimir putini cyangwa se ubwato bufite idorapo ry'uburusiya aribwo bwemerewe guca ahangaha mu nyanja itukura kandi murabibona ko e, ibihugu byinshi byatinye E, kugukomeza kwacisha amato yabyo amato ubugubu arimo arazenguruka akaba ari ikintu kiri kongeraho urugendo rwa hafi byumweru bibiri ubwo rero ibyo nibyo tujye kuganiraho turebe intambara iri kubera ngaha muri Ukraine turebe ni gute iri guhindura ibintu niki gisobanuro cyabyo ubundi s yes. iyi niwkawaka podcast r nkuko mu tuba turi kumwe na kdb KDB bidufitiye ibinyobwa byiza inabifuriza umwaka mushya muhire ikabifuriza na noheli nziza ofukose rero eee tudatinze twinjire mu kiganiro badufitiye ibinyobwa byiza cyane eh badufitiye whisky nziza cyane bakatugirira dry gin nziza cyane bakatugirira vodka nziza cyane ibi byose bikaba mu macupa wakwishimira gutereka imbere yawe eh bakatugirira kandi cupa rya litiro eshatu rya red wine bkatgira icupa rya eshatu rya white wine nge numva ko ni gihe cyo kuva kuri bwa buyoga bwa mafuti bamaze iminsi batwereka hirya no hino tugahesha gaciro mafaranga yacu twinywera ibinyobwa bya kdb kdb rero ushatse kuyirangura wahamagara kuri zeru karindwa umunani umunani makumyabiri mirongo itanu mirongo inani numunani, ndasubiramo zeru karindwi umunani umunani makumyabiri mirongo itanu mirongo inani n'umunani ubundi ubuzima bukaryoha yesi nari mvuze ku mato y'abarusiya yemerewe kugenda ahangaha mu nyanja itukura mu gihe andi mato yose yaba ay'abanyaburayi yaba aturuka aho atemerewe kongera guca muri iyi nyanja itukura aho aba bahutizi bafunze inzira akaba ari ikintu gikomeye cyane kubera ko amato urugendo yari asanzwe akoresha aciye ahangaha mu nyanja itukura ubwo batangiye kuzenguruka afurika ni ukuvuga ngo aya mato ari kwiyongeraho ibyumweru bibiri by'urugendo murabyumva namwe kose byongera ku biciro ari ibiciro bya peteroli ari ibiciro by'ibicuruzwa byiyongereho taransiporo y'ibyumweru bibiri icyo ndumva ari ikintu cyumvikana ibi rero biraturuka hehe ibi bintu ngiye kubanza mvuge kuri abanyamerika abanyamerika nyuma y'uko habayeho iki kibazo cyo mu nyanja y'umutuku abanyamerika ubundi nk'uko tubizi abahutis bakirasa ubwato bwa mbere muribuka ko n'ubwato bw'abanyamerika bwarashweho bakavuga ko bahanuye drone z'abahutizi zari zije kurasa ku bwato bw'abanyamerika amerika rero yakera uburyo tuyizimo yagombaga guhita igira gute yagombaga guhita itangira kurasa ahangaha muri yemen yemene abantu benshi buriya kubera ibihugu byinshi biba bicecetse cyangwa se hari abantu ni itangazamakuru n'ibiki ntibyite ku biri kuhabera hari igihe abantu bagira ngo iki gihugu ni feke nta kintu cyishobora ko Yemeni twayibonye mu nzara tuyibona mu ntambara zidashira ukaba wakwibaza uti se aba bahutizi bafite imbaraga zo gufunga inyanja y'umukara n'abanyamerika ntibatinyuke kubarasaho ni ikibazo wakwibaza nanjye ndimo kwibaza ariko turaza kukigaruka aho turimo gusesengura impamvu y'ibi byose impamvu y'ibi byose rero muri buka bukabanyamerika ubwato bwabo bukiraswa bukijya kuraswaho ntabwo babuhamije bavuze ko izo dorone bazihanuye ariko ibyo bintu biba abanyamerika bavuze ko ubwo byari bimaze gukurikira ishimutwa ry'amato menshi amato yagiye gihe araswa mu nyanja y'umukara yanze gukurikiza amabwiriza y'aba bahutizi ibyo byose byatumye abanyamerika bavuga bati tugiye gukora koalisiyo ya rutura yaha ngaha mu nyanja y'umukara izatuma bahutizi batongera kugira ikintu ko bagiye gukoakyo bakora y'aaoy'amaaabanyameikabakoakio eh, yabo bayiyamo cyane ibihugu eh, bigenda emea kujyamo ndetse Biden mu magambo yavugako bagiye gukora koalition iteye ubwoba E, we navuga ko yahise koalisiyo nini cyane y'igisimbi igiye guhagarika aba, aba nyea, yemen ariko urebye ukareba ibintu uburyo uburyo byagenzemo n'uburyo birimo kugendamo ubona ko ibihugu byinshi ndetse n'ibihugu by'inchuti za amerika birimo gutinya kwinjira muri iki kibazo birimo gutinya kohereza ingabo zabyo abanyamerika aravuga ko babonye koalisiyo ariko kugeza ubungubu nta hantu irimo kugaragara baratangaza ibihugu icumi bagatangaza ibihugu makumyabiri bakavuga harimo ibidashaka kugaragara ni ntigutudashaka kugaragara mu mugambi wa amerika ubundi ibyo bintu murabizi mwe mvuga ngo umugambi wa amerika ujya mugaragara wemye rwose kuko amerika nyine yari igihugu giteye ubwoba ku isi ari gihugu kigira ukuri cyonyine ku isi ubungubu rero ibyo bintu byarahindutse ndabaha nk'urugero ehh rwa noruwe noruveje noruveje yatanze abasirikari icumi apana amata icumi apana ikibu ndimo ndavuga iyo ko y’amato y'amata yari yavuze ko agiye kubaka noruwe yohereje abasirikare icumi ushobora guseka noruwe ariko mu by'ukuri ushaka waburetse guseka noruwe kuko hano ndabona ubuhorandi nabwo bwatanze abasirikari babiri muri koalisiyo y'igikoko eeeh urumva ko noruwe yagerageje ubundi ukareba Australia Australia yatanze nayo abasirikari cumi n'umwe ibi bihugu tuvuze ni ibihugu by'inshuti bisanzwe ari ibihugu by'inshuti za amerika ubwo aho ngaho urabona mo abasansi y'abafaransa ubonamo abusansi y'ibihugu byinshi cyane ubundi bisanzwe bigenda biri inyuma y'abanyamerika abanyaburayi rero

batangiye gutakariza icyizere abanyamerika ko abanyamerika bananiwe guhita barasa kuri aba bahutizi kugira ngo berekane ko ari igihugu gikomeye gishobora kwirwanaho cyonyine noneho bahaze bagiha umusada ku mu rero cyatinye kwinjira muri iyo ntambara kigashaka kuyinjiranamo n'ibihugu byinshi by'abanyaburayi ibi bihugu byose byanze kwinjira muri iyi ntambara mu buryo bweruye hakaba n'ibihugu byanze kugaragara muri uyu mugambi wo ujyanye no gukora umutekano ahangaha mu nyanja y'umukara ibyo rero ni ibintu wa, wa babonamo ba, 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 isura yihinduka ry'ibintu n'intangiriro zo guhinduka kw'ibintu nyuma yuko putin yigaruriye ibice bya Ukraine intambara muri ukraine uumunsi bikaba bigaragara ko ukraine irimo kugitakaza abanyamerika bakaba barabuze icyo bakora kugira ngo batabare Ukraine icyo ni ikintu gikomeye buriya isenyuka ry'igihugu igisenyuka rya power rihera riherahehe ni ukuvuga ngo abo wahaburaga batangira kutaguhabuka noneho abo wari urindiye umutekano bagatangira kugutakariza icyizere nibyo biri kubaka umunyamerika ni ukuvuga ngo iyi kure irafashwe umunyamerika nta kintu akoze abahutizi babarasheho abanyamerika ntabwo bigeze barasa ngo bari gusubiza abahutizi icyo kintu ntikigeze kibaho ibyo byose rero bituma aba banyaburayi batakariza icyizere abanyamerika aba abarabu nitugera ku barabu bo iyi ni inyanja y'umukara bo ni ibintu biri komplekisi harimo ibintu byinshi bishobora gutuma ibihugu byinshi by'abarabu bidashobora kuza muri iki kibazo kuko iki kibazo murabizi gishingiye ku ntambara yo muri israel ku ntambara yo muri gaza abahutizi baravuga bati muhagarike intambara muri gaza mukomeze mwigendere mu nyanja y'umukara natwe nta kibazo ibyo ngibyo nibyo abanyaburayi bazi ko abahutis bari gusaba bakaba ko niicyo gisubizo cyakabiri kabiri ntambara kuko nujya kureba mu matora yabereye muri un nubwo haba haraba batora ba, kugira ngo bagaragaze isura nziza ariko kutuza uruhande bariho nujya kureba urabona ko ibihugu byinshi birimo n'abafaransa birimo ibihugu byinshi cyane bisanzwe ari inshuti z'abanyamerika byatoye ko muri, eh, muri gaza intambara ihagarara abanyamerika bonyine nibo basabye ko batoye ko intambara ikomeza niba ari n'intambara niba ari n'ubwicanye niba ari na jenoside icyo ari cyo kiri kubera muri gaza namwe muracyumva ibyo ngibyo bituma abarabo badashobora kuza kwinjira muri iki kibazo abarabu rero bo batakarije umunyamerika imbaraga icyizere kera cyane abarabu batakarije icyizere umunyamerika kera cyane ubwo umunyamerika yasenyaga irake ku binyoma umunyamerika agatangiza intambara yo muri afuganistan akayivamo ayitsinzwe umunyamerika agashaka guhirika bashararasad ku butegetsi bikanga utin akamugumishaho uyu munsi bashar al-Assad yagarutse no muri arab League urumva ni umuntu rigue uuvaumuumaze ugaruka mumiryango mpuzamahanga myinshi nibihugu mhuzaibihugu byaabiumunu utangiye kugaruka kuri sene mu gihe abanyamerika n'inshuti zabo bose bahagurutse bakavuga bati tugomba gukuraho Assad murabyibuka n'abafaransa bari bafashe icemezo cyo gutera bazi ko nabanyamerika bavuga bavuga ko Assad yakoresheje cemicas abafaransa rwose icyo gihe hariho horande horande yabyutse avuga ko abafaransa bagomba guhita batera siriya barategereza babona abanyamerika ntabwo bari muri iyo gahunda abafaransa n'ababona ntibayijyamo bonyine bahita babivamo mu kubivamo daesh itangira gukugaba ibitero hehe muri siriya no muri iraki baza gusanga umuntu wenyine bafite wabafasha guhangana na daesh ni putin murabyibuka inama z'abaperezida bacicikanaga ba merikeri ba oranje bahoraga i mosko bashaka ko Putin abafasha kurwanya dahenshi muri ibi bice ibyo rero byose biba isi irimo kureba ntabwo biba ngo ibintu ngo bitambuke niyo mpamvu nababwiye ngo amerika irimo kuruzinga imbaraga yari ifite ku isi n'ubudahangarwa kuko uyu munsi intambara ya yo muri ukuraniro iratangiye uzamuye konsane za yumanu rirayiti intambara igeze muri gaza ibyo waharaniraga hano ubishyigikiye hano muri kubyumva iyo dabositande ni ukuvuga ngo abanyamerika ubu ngubu baba kugaragara ko ari abantu bagendera mu nyungu zabo batagendeye ku mategeko mpuzamahanga ni ibintu bashoboraga kuryarya bakabiryarya bakabiryarya bigakunda ariko uyu munsi ntibishoboka uyu munsi ntibishoboka ibaze nawe kubona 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 nka nk’abahorandi bohereza ngo abasirikari babiri muri koalisiyo yasabwe n'abanyamerika osirali kohereza cumi n'umwe ntiruveje ikohereza niba ari babiri niba ari bangahari ariko ni ibintu bigaragara ku maso cyangwa se ku muntu wese ubireba wita ubibona ukabu vuga uti abanyamerika batangiye kuruzinga imfuwense bari bafite ku isi tugerage rero ku bahutizi abahutizi bafite intambara muri yemeni yabo yo mu gihugu indani bafite abandi bahanganye nabo ko abahutizi ni abashiya bakaba bahanganye n'abasuniti nk'uko mubizi bashyigikiwe bari bashyigikiwe na rabia sawudite yarwanye ya nabo imyaka n'imyaka bigeraho ngaho arabia saudit ibona sa ko irimo gukora ibintu bizayihoza mu kibazo kuko abahutis bari bamaze kugira ubushobozi bwo kurasa muri arabia sawudit basigaye barasaimigi muri muri arabiya sawuditbibangombwa ko arabia gute iza mu biganiro murabyibuka delegation y'abahutis ivuye muri arabia ubu ubungububari muri normalisation E, abashia n'abasuni bafite ukuntu muri iki gihe ibi bihugu byabo birimo kwiyunga urebye irani kwiyunga na na Arabia Saudite kongera kubana n'ibi bihugu Bashar al-Assad kuza muri al Arabia Saudite kwinjira muri Arab League ni kintu kigaragaza ko e, iki kibazo cy'abashia n'abasuni muri Islamu kimeze nkaho kirimo kugabanya intera cyari kiriho kuko ubu bafite intambara bahuriyeho yo muri Gaza bafite intambara bahuriyeho yo kwihubuhora abanyamerika ko barabibonye ko umunyamerika mushobora gukorana mugakorana mugakorana nkuko yakoranye na sadamu nkuko na, na, yakoranye n'abatalibani ya na nkuko yakoranye n'abandi baperezida benshi cyane yagiye akorana ko bikarangira nkuko yakoranye na Kadhafi. bikarangira abakuyeho ibyo ni ibintu bituma ababarabu nyuma yo kubona igitoro nyuma yo kubona imbaraga zindi zo kubona ho bakura intwaro zikomeye bamaze nabo kuzamura urutugu so aba bahutizi rero kubera iyo ntambara y'igihe kirekire bari bamaze iminsi barwana na arabiya sawudite ibihugu byabashiya cyane cyane irani byabahaye intwaro zikomeye cyane amamisilie akomeye cyane ku buryo ubu ngubu barasa no muri israel yemeni yemeni ifite igisirikari cy'abasirikari benshi cyane abahutizi ni benshi cyane ku buryo umunyamerika avuze ngo ashyize abasirikari be muri yemeni ku rwanda yaba yinjiye mu muriro atazi n'aho uburyo azasohokamo ari nayo mpamvu batinye gukora kurasayo kugira ngo abahutizi batongera bakaharasa noneho ibikomeye bikaba ngombwa ko intambara itangira abanyamerika babaye nk'abapuringawuti iyi rero niyo ntambara ya Vladimir vradimirovici poutine

byo kumva ngo ubufaransa sitoke yabwo yashize nta kintu bafite ba hayikilene kumva ngo ibihugu byose byibumbiye muri neto byabuze ubushobozi bwo kuba bwo kuba byatera inkunga yikilene icyo ni ikintu gikomeye cyane ni na statement ikomeye buriya mu nzira putin arimo yo gusubiza isi yo gukura isi mu maboko yawe agashaka waka ariko nawe afite afite izindi mbaraga ntabwo ari putin uri kubikora wenyine ofu kose mutanya nabi si putin uri kubikora wenyine kubera ko ibi ntiyabikora adafite ubushinwa buriya ubushinwa ni igihugu kirimo kuzana urundi ruhande rw'ubukungu bukomeye cyane ku buryo uje kuri iyi side y'abarusiya n’abashinwa nta gihombo ufite kuko hariyo bizinesi nini cyane yego ibyo rero ni ibintu njye narebye ndavuga ati ibintu biri guhinduka ibintu biri guhinduka kandi biri guhinduka ku buryo bugaragara cyane ku buryo bugaragara cyane rero turakomeza turebe iyo iyo koalishoni barimo kugerageza kubaka nabonaga abafaransa bafitiye ubwato hano hafi ariko banze ko bujya muri muri nd control y'abanyamerika ni kuvuga ngo amabwiriza yose ibyo bugomba gukora buzajya butegekwa n'abafaransa nyine iobazajya bategeka icoubo bwato bwakora gihe abongereza bo batanze ubwato bwabo babutanga anda command y'abanyamerika bakaba ari no gukora robing mu bihugu kugira ngo barebe ko nabyo bya ja joininga iyo ariko ni arikonikoaliio izaba iteye ubwoba cyane kuberako igihe cyose yakwinjira muri iyi ntambara muri emeni ibintu bizaba bifashe indi sura kuko irani izahita izamuhariye irani ifite abasirikari buriya mu bihugu kuri iyi sibe ifite abasirikari batojwe kandi benshi cyane irani iri nko muri bitatu bya mbere iri mu bihugu udashobora gupfa kwisukira ngo ugiye gutera gutya gutya kuko ifite abasirikari benshi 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 amabrigade menshi ari sipesho kabisi ku buryo n'ibikoresho bafite bamaze kugeraho irani ni igihugu gikomeye kubera ko mu gihe muri uku kwezi murabizi muri ukwezi kwa cumi na kabiri abanyayirani bamaze kuronshinga misile yabo ipersonike n'imvuga misile ipersonike ntubyumve nk'ibintu bitoya byumve nk'intwaro abanyamerika badafite byumve nk'intwaro abanyayisiliri badafite byumve nk'intwaro itari muri neto ni misire itari muri neto ibi bintu jyambibasobanurira abenshi mukagendera kuri numbers mukavuga muti abanyamerika bafite amato menshi abanyamerika bafite za submarines nyinshi cyane abanyamerika bafite indege zikomeye cyane nibyo bafite n'ibigo nibi bya gisirikare hirya no hino aho bagutera hose bagutera baguturutse hafi icyo kintu nicyo cyane rwose ariko ugomba kureba aliternative ubu andi mayere ibihugu bidafite amafaranga yo gushora nk'uko abanyamerika bayashora byakoze iki cyo gusimbura ibyo bintu nicyo kintu nicyo kintu nicyo kintu cya mbere mwakwibaza aho byakoze iki cyo gusimbura icyo kintu nizo mbaraga z'umurengera z'abanyamerika nizo izi misire ipersonike zihuta cyane zigenda ku muvuduko ukubye kangaho wijwi zikagenda zikata ku buryo udashobora kuzidetetinga kuzihanura bikaba bidashoboka izi ni misire niyo tekinoloji nyuma iriho kuri misire kuba uyu munsi rero irani izifite ikaba ishobora kuba aho ishaka muri muri israel ni ikintu gikomeye cyane ni ikintu gikomeye cyane gituma na israel ubwayo yagabanyije iki yagabanyije tony yavugiragaho irani israel yaramanuye niba mubyumva kubera ko ibi bitero igihe byabaga abanyasiri bavuga bati irani bifitemo ukuboko igihe zegute gute birazwi ko irani bifitemo ukuboko nyine ntifashe ahamasi kurusha ibihugu byose byo ku isi ariko murakora iki ko irani ahantu igeze uyu munsi iteye ubwoba ahubwo mugomba kuganira nayo ibyo byose rero

ngewe nka numvaga twagombaga kubiganiraho tukareba iyi ntambara aho irimo kwerekeza na na rezitapu tinahora avuga ko isi irimo kwerekeza muri muri new world order murakoze cyane rero nongere mbifurize noheli nziza n’umwaka mushya muhire